itsina ry'imana data na Mwana na romu tagatifu Nyagasani yezu ni abane namwe mucyo tuzirikane kuri iyi vanjiri ntagatifu yo kuri uyu wa gatatu w'icyumweru cya cumi na kabiri gisanzwe umwaka wa litirogeia be dukomeje kuzirikana ya nyigisho ndende kandi nziza yezu kirisitu yatangiye ku musozi mutagatifu akikijwe n'abe abigishwa be turazirikana ivanziri ya matayo umutwe wa karindwi umurongo wa cumi na gatanu kugera ku wa makumyabiri muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa hezo ku musozi maze arababwira ati muri abahanura abahanurabinyoma babasanga inyuma basa n'intama naho imbere ari ibirura by'ibihuhuzi muzabamenyera ku mbuto bera hari usoroma imizabibu ku mava cyangwa se imitini ku mikeri burya igiti cyose cyiza kera imbuto nziza naho igiti kibi kikera imbuto mbi igiti cyiza ntigishobora kwera imbuto mbi n'igiti kibi ntigishobora kwera imbuto nziza igiti cyose gitera imbuto nziza baragitema bakakijugunya mu muriro Nuko rero muzabamenyera ku mbuto bera iyo ntivanje ntagatifu bavandimwe nk'uko n'ubu bimeze muri iki gihe turimo no mu gihe cya Yezu hari hari abantu birwaga bazerera babahanura inyoma patisi irarimbutse birarangiye Mesiya mucunguzi mesiasi araje nuriya yewe hari n'abigiraga ba mesiasi hari n'abigiraga abacunguzi niyo mpamvu yezu ukw'isi yateruye inyigisho irambuye agenda ahanura abe ku ngingo zinyuranye kuri uyu wa gatatu ho arababwira uburyo bagomba kujya bashishoza diserinoma bakamenya abahano abahanuzi bukuri bakabatandukanya n'abahanura binyoma umuhanura binyoma umuhanuzi w'ibinyoma ubeshya turababona no muri iki gihe buri wese yakora refuregisiyo y'agatekereza abahanura binyoma ababeshya abamamyi abihahira yewe ubuho hadutse abapfumu abantu babapfumu bitwaza Bibiliya bitwaza amasengesho bitabanya amasengesho nyamara ari ababeshye mwe bo muzabamenyera ku mbuto mbibera bazavuga batizana amafaranga tugusengere icyo ni icyambere kwihahira gushugurika bitwaje imana basengesha babajije amafaranga hari n'abazaza ngo berekwa ibihe bizaza batiwe tweretswe ko bizagenda gutya na gutya ukagira ngo imana ni nk'agahungu kayo bakoresha hari b’inyoma bazaza bagafatira ku muruho w'abantu ku bihangayikishije abantu batineretswe ko imbere yawe hatari heza none ibi ni ibi muzabamenyera ku buryo babeshya muzabamenyera kandi ku buryo bazaba babereka ko babijeje paradizo ijuru kuri iyi si twebwe turasenga tukavura indwara zose izo ni ingero twebwe turasenga tuvura indwara zose kwibaza se uwo muntu usenga tukavura indwara zose akoresheje isengesho ni kuki buri munsi bapfa ni kuki buri munsi hari abapfa kuki buri munsi hariya abinjira mu bitaro kuki ngo avuge rimwe maze babyuke ku bitanda batahe Yezu ukoresheje ntabwo yaje kutwizeza paradizo ku isi nkunda aje ngo iyi si muzigirireho amahoro muture mutunganirwe muzayibihe amahoro yirabuze ati iyi si muzayigiriraho amakuba nayo nayo igiriyeho amakuba ariko muhumure isi nayo arayitsinze ahubwo turimo urugendo rubuga nijoro kandi mu nzu ya data hari ibyicaro byinshi hari imyanya myinshi mwese ijoro murarikinguriwe icya mbere nuko muriharanira mukora ubushaka ku imana abahanura binyo bo bakwereka ko bazubaka iyi si bakayigira paradizo bakabatuza mu munezero abo ni abahanurabinyoma ati “ aduhaye akantu k'isiri agasiri ku icyo tuzamenyera aho abantu hanozwa ibinyoma ntimuzabamenyera muzabamenyera ku mbuto bera kandi koko ntabwo umuntu yarya ibijumba ngo ature umubi w'ubugari atariye ntabwo umuntu yanywa pirimusi ngo ature umubu wa fanta atanyoye ntabwo umuntu buri wese n'icyo ahatse buri wese atura umubu w'icyo yariye atura umubi cyangwa umubu w'icyo yanyoye muzabamenyera ku mbuto bera niba umuntu ari mwiza aha afite ubusabane n'amana bumuranga akunda imana agakunda n'abantu azera imbuto z'amahoro z'urukundo n'impube ndetse n'ubutabera naho niba umuntu ari umunyamanyanga azihisha mu masengesho yiyambike uruhu rw'intama nyamara ari ikirura gusenga ntabure kubikozwa agasenga rwose zigata inyana ariko ugasanga ni wa muntu uriganya ubeshya wohotera abandi wahambura abandi kandi atabuze icyo abahemba ugasanga ni umuntu wica gahunda z'abandi uhora ari umuhuha ari yezu ati muzabamenyera ku mbuto bera yezu ati igiti cyiza ntigishobora kwera imbuto mbi ni igiti k'ibi ntigishobora kwera imbuto nziza yivanje nagatifu gatifu iraduhamagarira guhinduka komvesiyo kwisuzuma tukareba intansiyo ni ukuvuga umutima dukorana ibintu ese aho ntabwo tubikora twiyamamaza kuko abahanura abahanurabinyoma aho kwamamaza yeza ukwisi wabatumye wabatuma abahanura abahanurabinyoma bo bariyamamaza aho kuvuga ibigwi by'imana bavuga ibigwi byabo baba bashaka kubaka izina ryabo yewe baba bazi ko n'umukumbi ni ukuvuga bemera ari ababo mu gihe wani batiste nk'umwana uzwi ku ati dore ntama w'imana mukurikira uriya vaka ugite idora umuntu ngende umuntu usanzwe dore umwana w'imana ati ngiye uriya uje aranaruta asinkwera no gupfundura udushumi tw'inkweto ze birakwiye ko akuzwa ngengacishwa bugufi ibyo biturange abashumba ba Kiliziya ntago dukwiye kwamamaza izina ryacu yewe ahubwo n'igihe twamamaje izina rya kirisitu twagombye kuva mu zuba tukabisa ntidukingirize abandi kirisita akaba ari we ugaragara ntago ari twe twubake izina ryacu si twe twagombye kwiyamamaza twagombye kwamamaza yezu kirisitu iyi vanjiri twese dukebure turebe ese aho ntabyo dukora twiyamamaza dushaka amanota dushaka amaramuko dushaka kubaka izina ryacu ingoma yacu aho kubaka ingoma ya kirisitu nyagasani twagira wowe waturekura twagwa nyagasani yezu ni abane namwe